Yesu ashimwe bene data ngiro ndabasuhuje mu izina rya Yesu hanyuma nazakurikije ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV namwe turabasuhuje mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugiye kumva ijambo ry'Imana ni ijambo Imana yateguye ko wumva uyu mwanya ni ijambo rifite intumbero ikomeye cyane ko ni ijambo buri wese aza kuvanamo inyungu ikomeye cyane tugiye kubona umuntu umwe mu bantu Yesu yatoranije ariko amutoranya mu by'ukuri uwo muntu atarabyiteguye kandi uwo muntu ikiza tumubonaho tuzana kwigiraho twese ni uko yari mu mwanya mwiza utuma yatoranywa nigeze kuganira n'abantu twibaza ukuntu Imana itoranya umuntu ukuntu umuntu atoranywa n'Imana ukuntu umuntu ashobora kuba umukozi w'Imana ukuntu umuntu ashobora kuba ashobora gukizwa nza gusanga hano no gusaba ijambo ry'Imana nsanga Imana ifite ukuntu ifite akantu iheraho kuri uwo muntu nubwo kaba gatoya ikakifashisha kagahesha umuntu amahirwe yo gutoranywa burya gutoranywa ni process nabyo umuntu abona yatoranijwe umuntu akabona yakijijwe umuntu akabona umukozi w'Imana ariko burya bifite ahantu biba byakomotse utabasha kumenya kuko ngo twatoranijwe mbere y'uko isi naremwa twatoranijwe kera cyane mbere y'uko Imana iremwa n'ijuru n'isi urumva Imana ibasha kureba umuntu mu itegeko no mu iherezo rye icyarimwe ariko Imana ifite akantu iheraho ku muntu ako kantu Imana iheraho ku muntu ndifuza ko buri wese uri kumva ijambo ry'Imana yaba agafite muri we abenshi nzi ko mukijijwe abadakijijwe nabo nubwo ni nk'inama Imana ibazaniye uyu munsi kugira umutima Imana yumva ishishikajwe no kuba yatoranya ntabwo dufashe Imana ariko Imana ifite ukuntu ireba umuntu ikavuga ati umuntu ni uwo gutoranywa rero tugiye kumva ijambo ry'Imana bagiye kudusomera bidufashe kumva ibyo kuvuga none ijambo ry'Imana turarisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice ni icya mbere turahera ku murongo wa 43 tugere ku murongo wa 51 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo aranditse ngo Filipo na Natanayeli bakurikira Yesu bukeye bwaho Yesu ashaka kujya i Galilaya abona Filipo aramubwira ati nkurikira Filipo uwo yari uw'i Betsayida umudugudu w'iwabo wa Andereya na Petero Filipo abona Natanayeli aramubwira ati uwo Mose yanditse mu mategeko n'abahanuzi bakamwandika twamubonye ni Yesu mwene Yosefu w'i Nazareti Natanayeli aramubaza ati mbese i Nazareti hari ikiza cyahaturuka Filipo aramusubiza ati ngwino urebe Yesu abona Natanayeli aza aho ari amuvugaho ati dore umwisiraheli nyakuri udafite uburiganya Natanayeli aramubaza ati wamenye he Yesu aramusubiza ati Filipo ataraguhamagara ubwo wari munsi y'umutini nakubonye Natanayeli aramusubiza ati Rabi uri umwana w'Imana koko ni wowe mwami w'Abisiraheli Yesu aramusubiza ati mbese wijejwe nuko akubwiye yuko nakubonye uri munsi y'umutini uzabona ibiruta ibyo kandi arongera aramubwira ati ni ukuri ndababwira yuko muzabona ijuru rikingutse abamarayika b'Imana bazamuka bavuye ku mwana w'umuntu bakamumanukiraho ijambo ry'Imana uyu munsi Imana yahaye ijambo umutwe waryo Imana yasabye kuwita munsi y'umutini umutini ni igiti ushobora kuba utakizi ariko ni igiti
ariko munsi y'umutini tugiye kubyumva mu buryo bw'umwuka munsi y'umutini uriya mugabo Natanaeli yari munsi y'umutini tugiye kureba aho hantu munsi y'umutini ko hahatse ibintu byakorewe Natanaeli muri ijambo tumaze gusomerwa nonaha munsi y'umutini niho Natanaeli yari yicaye kandi munsi y'umutini turimo kubwirwa ni umutini wari iwe mu rugo kwa Natanaeli ntabwo ari umutini wari mu muhanda cyangwa se ahandi hantu gutya ahubwo ni umutini wari kwa Natanaeli iwe mu rugo uwo mutini niwo tugiye kuvugaho uyu munsi uwo mutini wa Natanaeli wari mu busitani bwe wari muri jaride ye wari umutini abasha kwicara munsi akaba yabasha gutekereza akaba yabasha kwibaza akaba yabasha gusoma ijambo ry'imana akaba yabasha gusenga burya mujye mugira munsi y'umutini mu buzima bwanyu mujye mugira igihe ndabizi ubuzima tuba turimo ni ubuzima bujagaraye tuba twibukaga tugira ko hakwiye kubaho igihe umuntu aba ari munsi y'umutini igihe cyo gutekereza cyane cyane ku mana igihe cyo kwibaza igihe cyo gusenga igihe cyo kujya muri mudu y'ibintu by'imana igihe cyo kuva muri rusange ukaba wowe munsi y'umutini hawe hagomba kubaho mu buzima bwawe kuko munsi y'umutini niho haduhesha amahirwe yo gutoranywa munsi y'umutini niho yesu afatira icyemezo cyo gukora ku buryo umusanga munsi y'umutini niho umuntu avana imigisha yo mu buryo bw'umwuka munsi y'umutini haba hakenewe ku muntu uwo ari we wese uyu munsi tugiye kuvuga munsi y'umutini hano Natanaeli ariko tuza kureba uburyo munsi y'umutini hashobora kuba n'umunsi muri umutini mu buryo wawe umutini wawe munsi y'umutini rero niho Filipo yasanze Natanaeli Filipo aramubwira ati uri munsi y'umutini koko ariko ndagira ngo mubwire inkuru nziza wa wundi witwa yesu ari muri aka gace ndagira ngo uze mujyane nawe umubone abavugabutumwa nababwira ijambo ryiza cyangwa se abakozi b'imana abantu umwe wese mukijijwe mujye mureka abantu mujye mufasha abantu kuza kuri yesu ngo bamwiyumvire noneho bayifatira icyemezo bamaze no kumwiyumvira ubwe bamaze kumva yesu ubwe dufashe abantu kuza kuri yesu kuza kuhasanga yesu kuko hari ibyo yesu yababwira tutabasha kubabwira ngo babyumve ariko iyo ufashije abantu bakaza kuri yesu yesu abasha kubabwira ibituma abantu bahinduka bakaba bashya mu buzima bwabo no mu bugingo bwabo uyu mutini rero wari umutini wari mu busitani bwa Natanaeli ntabwo ari umutini wari mu muhanda kandi Natanaeli ari munsi y'uyu mutini yarahisemo kuhicara adashaka kubonwa n'abandi bantu bose hari igihe umuntu aba adakeneye yenda ko abantu bamurangaza bamuvugisha cyane ariko cyane cyane yari mu buryo bwo gusenga imana kandi adakeneye ko abantu banamubona ko ari gusenga hari abantu bakunda gusenga ariko bagashaka ko bimenyekana ngo bamenye ko umuntu yasenze abantu bamenye ko umuntu yirije ubusa ariko Natanaeli yafashe umwanzuro wo gusenga imana no gushakashaka imana adakeneye ko abantu bamubona ariko uburyo iyo abantu batakubonye imana iba yakubonye kandi akenshi tujye twifuza kubonwa n'imana kuruta ko abantu batubona kuko iyo imana yagushimye birahagije nubwo abantu batagushimye rero Natanaeli yafashe icyemezo cyiza cyo kuba munsi y'umutini uyu munsi yabwiye ko tuganira ijambo ryo munsi y'umutini Natanaeli yari umuntu ufite inyota y'ijambo ry'imana yesu uzi ko yavuze ahantu hamwe muri Matayo muri gatanu aravuga ngo hahirwa abakene mu mitima yabo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo hahirwa abakene hahirwa umuntu wumva akeneye imana hahirwa umuntu wumva akeneye kumenya ijambo ry'imana hahirwa umuntu wumva ashaka yuko imana imwuzura mu bugingo bwe hahirwa umuntu wumva afite ubukene bw'ijambo ry'imana
Natanaeli yumvaga akeneye kumenya Imana. Yumva ashaka yuko Imana yamuhishurira byinshi, akamenya byinshi ku Mana. Afata umwanzuro wo kujya ahantu ha wenyine munsi y'umutini kugira ngo abashe kuganira n'Imana nta rusaku rw'abantu, nta bantu bamurangaza, nta bantu bamubwira ibintu bituma bimurangaza. Aho hantu Yesu aba yamubonye. Tugiye kubona ko Yesu ajya kubona uri munsi y'umutini. Tugiye kubona ko burya nubwo abantu batakuzi, Yesu wakuzi. Hari abantu muri iyi si basa nk'abihebye, bazi ko batamenyekana, bazi ko batazwi, ariko niba Yesu akuzi, niba ufite amaso y'umwuka, wabonye kumenya ko Yesu burya akuzi. Yesu arakuzi kuko n'amabanga yacu Yesu aba yazi. Mu mitima yacu ibirimo byose Yesu aba abizi. Natanaeli yajya munsi y'umutini yibwira ko ari gusenga Imana, yibwira ko ari gusomera ijambo ry'Imana, yibwira ko ari kujya mu gushaka uburyo yamenya Imana, ariko yibwira ko nta muntu umubona, ariko Yesu yari yamubonye. Tujye tujya ahantu nubwo abantu batatubona, ariko tujye ahantu munsi y'umutini wacu, noneho Yesu atubone, amenye ibyo turimo, kuko Yesu nta mabanga twamuhisha. Yesu abatuzi kuva hasi kugera hejuru. Yesu rero ubwo Filipo abajyanye Natanaeli amugeza kuri Yesu. Ikintu cyatangaje ni ukuntu Natanaeli atabashije gusobanukirwa ukuntu Yesu yamumenye cyangwa se yamubonye. Ariko Yesu aramubwira ati burya igihe wari munsi y'umutini nakubonye, igihe wari munsi y'umutini, igihe wari muri bya bihe, igihe wahoze ushakashaka Imana, igihe wahoze wumva ushaka kumenya Imana kurushaho, cyagihe wumvaga ufite byinshi mu kwibaza ku Mana, cyagihe wumvaga ufite inzara n'inyota yo kumenya ijambo ry'Imana, cyagihe wumvaga hari ibintu ukeneye kumenya mu mutima wawe, cyagihe wumvaga ushaka gukiranukira Imana, cyagihe wumvaga ushaka ko Imana irushaho kukwegera no kuba muri wowe, burya nakubonaga. Bene Data, kugira ngo mbabwire ko Yesu burya ajya tubona iyo dushakashaka Imana, iyo dushaka Imana, iyo dushaka kuvuga twakiranuka kurushaho, iyo dushaka kuvuga twamenya Imana, iyo dushaka kuvuga twakizwa kurushaho, iyo dufata ibihe byo gusenga, iyo dushaka mbese, iyo twumva muri twebwe hakeneye Imana kurushaho, iyo twumva muri twebwe hari inzara n'inyota by'ijambo ry'Imana, nubwo abantu batabibona ko Imana yo ibibona kandi igufasha kugira ngo ibyo ushaka kugeraho ubigereho, umenye Imana kurushaho, urusheho kuyikunda no kuyubaha. Iri jambo munsi y'umutini niryo jambo Imana yampaye uyu munsi ngo tubiganireho. Yesu ati ubwo wari munsi y'umutini nakubonye. Imana ijya imenya amabanga yo mu mitima yacu, Imana ijya imenya ibyo twibaza, Imana ijya imenya ibyo wahisha abantu, Imana ijya imenya n'amarangamutima yacu, Imana ijya imenya ukuntu tuyikeneye, Imana ijya imenya byose kuri twebwe, Imana ijya imenya ibyifuzo byawe, Imana ijya imenya ibyo uyikeneyeho. Imana ikuzi kuva hasi kugera hejuru. Imana yacu ni Imana dukwiye kwizera ko izi ibyacu. Ushobora kuba ufite ibibazo ugiyemo muri iki gihe, ushobora kuba ufite byinshi bikunanije, ushobora kuba ufite byinshi biri gutuma wibaza, uhangayika, ukibwira ko nta n'umuntu wagufasha, kandi kuko nta n'umuntu ubishoboye kugufasha, ariko Yesu arabizi byose. Kandi mu gihe gikwiriye Yesu aza kwereka kandi akubera igisubizo. Hari benshi bigunze, hari benshi bihebye, hari benshi bafite intambara mu mitima yabo, hari benshi bafite ibibazo by'ubuzima, hari benshi bafite ibibazo bitandukanye, ariko Yesu burya ibyawe byose arabizi, kandi mu gihe gikwiriye Yesu azakora ku buryo umusanga akemura ibibazo byawe. Yesu ashimwe. Natanaeli amaze kugera kuri Yesu, Yesu amaze kumubwira ati burya igihe wari munsi y'umutini nakubonaga, hari ijambo ryiza ashaka kuvugaho, ari nako tugiye kuragirizaho. Natanaeli arabwira Yesu ati Rabi, uri umwana w'Imana koko, ni wowe mwami w'Abisirayeli. Umva rero cya kindi nababwiye cy'uko abavugabutumwa cyangwa se abantu dukikijwe dukwiye kuzana abantu kuri Yesu, dukwiye gutuma abantu begera Yesu, kuko ugeze kuri Yesu niho usobanukirwa ko Yesu ari umwana w'Imana koko. Birakomeye ko umuntu yagusobanura ngo Yesu ni umwana w'Imana ngo ubyemere, ariko Yesu yakwihishuriye umenya ko Yesu ari umwana w'Imana koko, ukamwemera, ukamenya ko Yesu ari umwami,
ukamenya ko Yesu yagupfiriye ukamenya ko Yesu ari Imana tujye tufasha abantu nkuko Filipo yabigenje dufasha abantu baze kuri Yesu tworohereza abantu ariko nababwiye kwibanga no kugira ngo amahirwe tube tuyafite nuko uba uri munsi y'umutini wawe munsi y'umutini wawe waherukagihe iki hari ibihe wajya gufata ugasenga Imana hari igihe wajya gufata ukavuga uti ngiye gufata umunsi wo gusenga Imana niriza ubusa ngira Imana ibyanjye nyinginge nyisaba imbaraga nyisaba ibisubizo ku byifuzo ufite hari munsi y'umutini wabaga ufite mu myaka yashize munsi y'umutini hawe uyu munsi nta kibaho ahubwo ushobora kuri munsi y'umutini y'imitini isanzwe iri hirya no hino ku muhanda n'ahandi hose mu mayira hose ariko Yesu ari gushaka munsi y'umutini iwawe munsi y'umutini mu busitani bwawe munsi y'umutini aho abantu batakubona yenda munsi y'umutini ahantu Imana ikubona ikanezerwa iyo position urimo munsi y'umutini hawe haracyariho uyu munsi twagiye tugira munsi y'umutini tugasubizwa twagiye tugira munsi y'umutini Yesu akatwihishurira twagiye tugira munsi y'umutini tukumva duhemutse mu bugingo twagiye tugira munsi y'umutini tukumva twungutse byinshi mu ijambo ry'Imana twagiye tugira ahantu twicara Imana ikavuga iti uriya muntu yicaye ahantu heza hampesha icyubahiro ari gushaka kumenya ari gushaka kumenya ibyanjye ari gushaka yuko mufasha mu bibazo binini ari gushaka gukura mu gakiza aho hantu twagiye tuhagira kenshi mu buzima bwacu ariko uyu munsi ijambo ry'Imana rije rivuga ngo munsi y'umutini hawe haracyariho uracyabona umwanya wo kujya ahantu mu cyumba ugasenga Imana iyo mvuga munsi y'umutini si munsi y'igiti byanze bikunze ni ahantu Imana ishaka kugusanga ni ahantu Imana ishaka kukubona ikakwishimira kurushaho munsi y'umutini hawe hagiye habaho ariko uyu munsi uracyafite munsi y'umutini uyu munsi Imana iracyakureba igasanga ugifite ukigira munsi y'umutini aho Imana ikubona uri mu bihe byo kuyishaka aho Imana ikubona uri gushaka Imana aho Imana ikubona uri mu gusuka agahinda kawe imbere y'Imana aho Imana ikubona uri gutekereza ku ijambo ry'Imana aho Imana ikubona uri gusenga munsi y'umutini hawe uyu munsi haracyariho icyo ni ikibazo Imana ibahaye uyu munsi ni ikibazo Imana iguhaye koko wageze munsi y'umutini igihe kimwe cyangwa se ibihe bitandukanye ariko uyu munsi uracyafite munsi y'umutini hari ahantu Imana ikubona muri iyi minsi ikabona uri munsi y'umutini uri ahantu mbese herekana ko ufite inzara n'inyota byo kumenya Imana no gushaka Imana no kubaza Imana ibidasobanutse mu buzima bwawe no mu bugingo bwawe munsi y'umutini hawe uyu munsi ni cyo Imana yakuntumyeho mwene Data kugira ngo niba utakibona munsi y'umutini muri iki gihe wongere uhashakishe kuko ugeze munsi y'umutini niho Yesu atuma ba Filipo bakaza bakakunyuraho mukajyana iyo ugeze munsi y'umutini niho Imana ikemura ibibazo byawe iyo ugeze munsi y'umutini niho ubugingo bwawe buzamuka mu buryo bw'umwuka ukumva ugeze ahandi hantu hashimishije munsi y'umutini hawe uyu munsi ni hehe hariho cyangwa havuyeho ariko ndasaba Imana ngo umuntu wese kumva ijambo ry'Imana yongere yibuke bya bihe yagize wongere yibuke munsi y'umutini wigeze kugira wongere wibuke bya bihe byiza bajya kugira n'Imana yawe muri mwembi wongere wibuke ko munsi y'umutini hakenewe wongere usaba Imana gusubiza munsi y'umutini hawe wongere usubira munsi y'umutini wongere ufate ibihe byo gusenga wongere ufite ikigero cya meditation wongere ubaze Imana by'ahantu mbese we n'Imana muganire munsi y'umutini hawe uyu munsi yakuntumyeho Imana ngo wongere ushake munsi y'umutini hawe Imana iragushaka kubona aho hantu Imana irashaka kubona muri bya bihe wahozemo cyagiye Imana irashaka kukubona munsi y'umutini kuko aho hantu harayishimisha bigatuma Imana ikora ibitangaza mu bugingo bwawe n'ubuzima bwawe munsi y'umutini hawe uyu munsi Imana ikuntumyeho ngo wongere uhibuke wibuke bya bihe wajya kugira munsi y'umutini wibuke bya bihe wajya kugira ukumvura nezerewe mu Mana yawe nta n'umuntu uhita ukubona wongere wibuke bya bihe wajya kugira munsi y'umutini nka rimwe mu cyumweru cyangwa inshuro ebyiri mu cyumweru wongere wibuke munsi y'umutini wajya kugira nibura inshuro imwe umwe mu kwezi none ukaba umaze umwaka nta munsi y'umutini hawe kibaho harasibye umutini wavuyeho uyu munsi Imana irashaka kongera kugarura munsi y'umutini hawe Imana irashaka kujya kukubona mu mwanya nk'uwo nguwo Imana iragukeneye muri uwo mwanya kuko aho hantu hatuma Imana ikubwira ibishyashya itaruzi Natani yageze imbere ya Yesu Yesu aramubwira ati ahubwo si ibi gusa ahubwo ugiye kujya ubona n'abamarayika bazamukira ku rwego rw'Imana bibonekeraho iyo ugeze munsi y'umutini Imana igushyira n'ibizaba Imana ikubwira amabanga iyo ugutegereje Imana ikwereka ibyiza bigutegereje Imana ikwereka imigisha igutegereje
kandi Imana ikaguha ibisubizo ku byifuzo wari ufite ngiye gusenga Imana Mwami Yesu twagiye tugira munsi y'umutini mu bihe byashize ariko uyu munsi ushobora kugaya bamwe muri twebwe tutagifite munsi y'umutini ntabwo kitubona munsi y'umutini ariko turiyinze Yesu kugira ngo umuntu wese uri kumvira ijambo yongere ashakishe bya bintu byo munsi y'umutini yongere ashakishe wa mwanya mwiza yajyaga abonekamo ukamubonamo ukamwishimira munsi y'umutini ndahagarije mu izina rya Yesu umuntu wese wumva ijambo ndasabye kugira ngo umuntu wese agire inyota yo kongera kugarura munsi y'umutini kugira ngo utubone aho hantu mwami kuko hano tuhabona imigisha aho hantu Yesu ashaka tuhaboneka ashaka tuboneka munsi y'umutini kugira ngo ukore imirimo n'ibitangaza mu buzima bwacu n'ubugingo bwacu gushimiye kwikoza kuri mwene data wese wumva ijambo mu izina rya Yesu no byamaje amen